ariko nubwo ndashaka kumutindaho uwo mugabo byarangiye nabi baje abafaransa nyine kuya ku gasuzuguro baravuze bati kohereze kontinja ba type baza kumukuraho urumva bahita bamuhirika baranamufungaho gatoya yongeye kugaruka yarabaye umurokore asigaye yigisha ivanjiri ijambo ry'Imana ku muhanda bigeze aho baza nabyo byaranze ajya kugurisha imiti yongera ni wa president nabonye wa mbere ukennye ubu ngubu umuntu yarapfuye yageze aho ariko yageze aho arakena ku buryo yendaga kujya gucuruza ya miti yongera akabaraga ayindi ivura abajura n'inyata ivura ibintu byose n'indwara zidakira Pedro Bokasasha reka twigire Kinshasa iyo bya kudeta niko bigendekera umuntu wese ushatse kuba greedy no kushyira imbere inyungu ze bwite ntarebe kuz'abaturage mu rukerera ni ibintu n'amakuru tudakunda kumva cyane ariko muri Afrika da tukunda kuyumva kudeta tayumva ariko iyo yabaye rate ni kudeta yageragejwe gukorwa n'abantu umufungo w'abantu bagera kuri 40 ariko abantu nabo bari ikibazo nge ntari nabaye nabavanturi igisubizo namwe rutse ko nabonye n'abandi bakibazagaho bagize mara ya muri ya ngoro gute cyo mpamvu se nyine abantu bamwe batangiye kuvuga ngo ni théâtre biranashoboka ko yaba ari théâtre kuko ntago bishoboka ukuntu ingoro hariya niho habana n'ibiro bya president palais de la nation niyo nzu iri supposé kuba irinzwe cyane nko kuvuga ngo ni nka white house ugiye gukinira ku murugwiro ni nka white house reba ugiye gukinira mu rugwiro no kwama ku muhanda barakora nako ntara ibintu bitavugwa urumva hari ibintu bitavugwa ariko nyine ni ibintu byumvikanisha ijana kurindi mutahazi azahanyura byonyine aharebe ko niyo utabona umusirikare ariko byugabye kirere cyaho kirabikubwira ko aho hantu hatinyitse ibaze noneho nta nubwo ari abantu benshi hari ubwo wenda uvuga ngo ni batayo bateye babarusha imbaraga ariko ngo hari umupolisiye barasanyeho gatoya abo ni abo kwa vital nibo barasha aba garde corps biwe babiri abamucungira umutekano babiri banahasiga ubuzima ariko se Palais de la Nation nta bantu bayirinda ndetse urumva bishoboka kuko nta accrochage yigeze ibaho nta basirikari bari bahari ni ukuvuga ngo abantu baje binjira mu nzu batangira kuhifatira amavideo bamanura idrapo ry'igihugu bamanika irya Zaire nako barabyururutsa ntabwo kuryururutsa uba warihaye icyubahiro oya niyo terme nyine idrapo iyo warihaye icyubahiro ariko naririya ryo ni iry'igihugu nyine ndavuga kuryururutsa ariko bo barimanukiye ntabwo baryururukiye kuko kuryururutsa I get your point. Bobo nta gahunda yo kuryururutsa bari bafite. Bo bari bafite gahunda ahubwo ntano ndwari niyo kuri manura. Nukuri kweshe bana. Uwitwa rero Christian Malanga umunyekongo wahoze wa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wari na capitaine mu gisirikare cya FRDC akaza gusubira muri Amerika niwe wari uyoboye izi ngabo z'abasivile zagerageje gufata ubutegetsi bwa Kinshasa nawe akaba ari mu bantu bishwe. Ahubwo ubanza ari nawe wenyine yarana ari kumwe n'umuhungu yazanye umuhungu we ngo wari ufite akazoza muri rap amuzana mu bintu by'igisi yagaragaraga nk'aho muri Amerika ngo yarataye kugafata rwose nuko ababyeyi bavangira abana akabona umwana arimo arigira muri studio agakubita bikemera undi akamubwira ati ariko shafata ese mugi tugende ku rugamba ati wowe urajya kukotsa inyanya hano muri Amerika uzi ko hariya twaba perezida ikirombe cya katanga nka kiguhasha urumva undi nawe aravuga ati wamuganiye uzi ko hariya aba yaravuye yaramwishe mu mutwe utireba izi nyubako turi kutangarira hano muri Amerika zubakwa n'amafaranga biba hariya Malanga ngo ni n'umuherwe uteye ubwoba waga mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri za Mozambique abufatanya n'abanyamerika urumva rero ni umuntu ni nayo mpamvu banahise bemplicatingamo Amerika ko umuntu basanzwe bakorana atajya gukora ubwo bugoryi babizi neza ko afite liaison avec l'Amérique
ngo agende batamubriefinze niba batarana mu briefinze shaka ko ari Connery we yikoreye ku gitsike ariko ikigaragara nuko byatumye abantu benshi batekereza none umuhungu we yaje yambaye n'uniforme ziri ha kadrapo ka America yari yambaye n'uniforme ziri noneho banavuga icyongereza barabiziringara bazi n'igifaransa but they chose amazi imyaka myinshi muri America kuva muri za 90 yego urumva yabaga muri Amerika ariko two tuntu twose two tudetaye tuba dutanga ubutumwa urumva kimwe gihe ari cyo iyi ni kudeta umuntu avuze yuko yateguranywe ubwenge butari bwinshi cyane atababeshye budahagije nyine ku rwego kuko rwakabaye rutegura ku ikuraho mu president cyambere umuntu avuze ngo arashinje mu Rwanda nahita mvuga u Rwanda ntago ruramutse niyo yaba atari n'u Rwanda haramutse hagishijwe inama umusirikare umwe niyo yaba atari kuri ranka ya danje ariko ari umusirikare w'u Rwanda ntabwo bakora kudeta imeze kuri ariko zikusetsa ngo ngaramutse abivuze kandi deja we bamaze kubivuga babivuze nibyo ariko nyine uvuze ngo they are implicated ikintu cyonyine cyanyemeza yuko uko u Rwanda rushobora kuba we yarutarimo nuko yabaye successful yego cyaba byarangiye nibwo navuga ngo ibi bintu banze inkotagize ibirimo nibwo wenda watangira gukeka uti aba bantu banze baje kugisha inama I Kigali nibwo nahita ntangira kuvuga nti ariko abasirikare 40 batari n'abasirikare ba ariko ubu ngunge nshobora kuvuga ko yari mu nubwenge kuko ntabwo nzi uburyo bagezemo imbere ubwenge wese theatre biriye yete niba bazaga bakamutera kantu se umusirikare amutera usa nama kamera bahari oya mbere na mbere dore ikintu cyoroshye kwibazaho abo bantu binjiye bate kugira ngo bagere kuko amasoso yagaragaye barimo imbere kandi naro urumva kudeta bayikoze bari live Christian yari ari live kuri Facebook reba bila bila umva bila yagombaga kwerekana ko hari perte bagize kugira ngo binjire ego bakabaze twaje turi 40 ariko babiri wenda basigaye kandi mirwano yabaye nyuma imirwano yabaye nyuma yabiri yego none niyo mirwano yabaye nyuma rero tuyigarukeho ni gute haraswa umuntu umwe urumva kandi abantu bafashe abantu bagerageje gufata igihugu bari live kuri Facebook yego harashe abandi bo byagenze bite kugira ngo tubabone bicaye hasi muri songa mane bari gusaba imbabazi ari kugira gute wagira ngo n'umuntu waje aravuga ati murambike intwaro aba bajene ne nabasireye murajya gufata igihugu akavuga ati ariko no bageze bahita basikana wifi banjira bagataka tubanze twisinapingire reka tubanze tujye live ubundi dukore ariko nabari abantu bari bicaye hasi wabonaga basa nk'abamayibobo nago basaga nk'abasirikare ntago kirarinuza ikintu ni ikindi kintu ugomba kwibazaho ubundi umuntu waruyoboye iyi kudeta Christian Malanga opsiyo yo kumurasa mu kico iba ari ubufu buhambaye ugomba kumurasa ahantu kuho kumunetraliza gusa nge ibintu byo kurasa nabyo ibintu byo kurasa nabyo naho barasa nta gitekerezo mba mbifiteho ariko nyine urabizi ko hari ahantu hari vitao hari vital ku buryo nyine hari mu kicu urumva so rero biroroshye ku musirikare kuko nubwo utari umusirikare urabizi ko urabizi nawe umusirikare wazi aho yarasa yari byo mvuga bo wasanga bababona kumwica ari byo biri profitable kurusha kumubika nyine mu mategeko sinamategeko cyangwa se mu mabwiriza y'ubutasi niba ushaka kumenya more information you get the head of the operation wowe you get the information wowe nta gisirikare wigeze ukora urumva ariko nibure nanjye we ndi umwana twari duturanye n'ikigo cy'abasirikare ariko yakoresha n'inyura bwenge yatagira none se narigeze ngo wowe wakibayemo ugiye kujya umuzo yari umwana twari duturanye n'ikigo cy'abasirikare niyo mpamvu urumva ko none urumva ko mu bintu by'abasirikare bajyaga kuri operation se bagatwara n'abana b'abaturage ariko mu bintu by'abasirikare hari bikurikizaga abana we yanakoranye nabo mucaga twajyaga tubakurikira ariko iminota nk'itatu tugahita turuha tugasubira mu rugo tukabategereza bagarutse nuko bakubwira ukuntu kuri operation biba bimeze ari bitavuga oya umuntu uza iyo urebye iyo usomye ibintu byinshi bigendanye na intelligence ubundi gufata umuntu ari muzima buri gihe biba biri avantage nibyo bisha kumureka umuvu ntintakina amata ibintu ni ibintu by'ikinamico urumva so rero niyo mpamvu ngiye ibyo bintu byose mbyibajijeho byareba akavuga this was not a coup it was just something I don't know yet abantu bari sérieux bagiye gukora ku deja bamaze kugera
murugo nibiro uko twa president tubyirengagize abamaze kugera mu imbere abandi bari inyuma abantu ntago wabakuramo nyine niyo mpamvu ubundi bagombaga no kugenda bakavuga bati hari amabanga arimo hano dufite bakayakoresha nka ranso ibari gusaba nka ranso bakayakoresha nk'ingwate bakavuga bati kuva turi muri ibi biro byonyine ni mudakora ibi nibi nibi ngiye mutegereza development ziongera kuza Jean-Luc kandi ubundi ntago umuntu uzabirebe rwose zikomeza kwemplika Rwanda kuzose ukuntu ziba zigenda ubundi group imwe yataka hariya indi kajya kuri televiziyo cyangwa se kuko n'ubundi televiziyo yabo bigeze kuyataka n'ubundi haza abantu bari kuvuga bati twashaka kumva niba byemera trezo reka dusoreze muri Iran wenda nabwo ntago n'ukuntu ni story kiri very developing ni president uriya mu muyobozi wundi bapfanye muri kajugujugu ninde minisitiri w'ububanyi n'amahanga bakoze impanuka rero ku munsi w'ejo ku cyumweru mu gitondo masaha ya mu gitondo no munsi nibwo byabaye confirmed yuko yaba president n'uwo mu ministre n'abandi bose bari kumwe nawe mu ndege nta n'umwe warokotse iyo mpanuka y'indege hari ababihuje rero n'igihugu cya Isirayeli ariko kugeza kuri ubu ngubu cyamaze guhakana yuko nta ruhare urugo ari rugo rwose gishobora kuba cyageze mu ihanuka ry'iriya kajugujugu yari itwaye aba bayobozi iyo ni byarayivuze ni story n'ubundi iri buze gukomeza kuba developing ariko twababwira mu ncamake y'impamvu batekereza ko ari Isirayeli mbere na mbere Iran yafashije yeruye umutwe wa Hamas Hamas yahanganye na Israel muri Gaza hanyuma ariko ikindi nuko mu minsi ishize Israel yateye ibisasu bikoresha birashwe na drone kuri ambassade ya Iran muri Syria bicamo n'abantu 13 b'abanya Iran barimo n'abantu bakomeye mu gisirikare cya Iran byumvikana ko rero kumva ko bakwataka undi mutegetsi ukomeye wa Iran atari ibintu bitangaje kuko they already did it kandi muri interval y'igihe kitari kirekire hari n'umwuka mubi w'intambara iri hariya so ikindi kintu abantu bibajije bavuga bati hari helicopter eshatu zavuye hagati y'umupaka wa Azerbaijan kuki haguye imwe gusa yego ndetse n'igihugu cya Iran bari bavuye muri kwinogira baraje izatanga umuriro w'amashanyarazi birangiye muri izo eshatu iya president niyo yari irimo hagati baravuga bati ni meteo iri itumye wenda igwa ariko siyo meteo yagize effect kuri kajugujugu imwe gusa izindi zo zarakomeje zigera Teheran ari nzima imwe yonyine niyo yagize none se soka zize bari nyinshi mu muhanda imwe akaba ari igonga kandi za yewe I can tell you ntaciye ku ruhande this was not an accident there is something behind Trezor asigari impuguke mu bintu byo ndiye mu mwara mubwira ngo azaduhagarira agende yemamaze it was not an accident this was an accident no it was because we don't have enough this was an accident oya njewe let me wait let's wait together for facts tangible facts yeah. It was an accident banange kugeza akakanya kubera ko nta bindi oya izindi facts nizigihe zahagera nzababwira ukuntu itari accident okay ntacyo ngo tubigwaye iminshingano uzabidukoreye imikegeranyo okay rero reka ngushimire ngo usubize na vora nawe utatugura wakoze cyane Trezor reka mbashimire namwe twafatanije gutegura no gutanga iki kiganiro Sam wakoze cyane nawe Trezor nawe wakoze Queen nawe yakoze nubwo yadufashe gutegura kabirebera inyuma nakoze cyane nawe ego hanyuma dushimire na ekipi tekinike nini yadufashije iyobowe na Eric T nyuma y'uruzinduko rw'iminsi myinshi cyane kuri ubu ngubu tekinike yiwe yayisubiranye harimo uwitwa Gigis ameze neza cyane Boy Chopper ndetse na Dani na Bishop mwakoze cyane mwese mwadukurikiye mwabaye abantu badanje bakomeye cyane tuzasubire ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 3 n'igice n'ubundi Imana ibarinde.